Yitwa yibuka umusore buraza aramufasha, ariko nicyo gihe ngo umusore amwiyireke. Kugera hano barakubitanye do mushenzira. Bablu. Babro bamwohereza ku mission. Mushiki wacu akimara kumuperezida kuri buraza, amubwira ngo navumbuye ko Asadi Kani ari we wakohereje. Bana badownloadinga za game nshyashya, abakobwa bakadownloadinga ama application y'amafoto abahindura abeza. Bya bintu mujya mudownloadinga app mukazishyura, aha hano hanze muzigurira ubuntu kuri Play Store, muzibonera ubuntu, mu gihe hanze ho barazigura buri kantu kose. Hanze rwose mwakwishyikiriza ni umwambuzi. बड़ी की औकात नहीं। Ntabwo uko mubona ariko bimeze. होने का ठाट बना रखे हैं। ये कोई तरीका Uretse kugerageza kwigira umuntu mwiza muri mwebwe kandi है बात करने का? We nta mpamvu yo kuvugana n'umuntu mu mafaranga no kunywa do. Reba uyu mwana sha. Loan लेते टाइम माँ हाथ बढ़ाती है और जब पैसे वापस मांगू Iyo ababyeyi baka inguzanyo kugira ngo mwige, muba muze rwose mwingiga mupfukamye. Nta n'umwe ujya ubasha kuba yasubizwa, cyangwa se nta n'umwe wabasha kuzuza cyangwa se guhaza. लोग विश मांगते हैं। Ati abantu iyo babonye टूटते हैं इंसान। kibona umwe, barifuza cyane bagasubizwa, ariko nta muntu ujya usubiza ibyifuzo by'abantu nkatwe twashenjaguritse tubabaye. Nta muntu ujya utumenya ngo atwiteho. Aya magambo y'umubyeyi yamukoze ahantu biramurya. Ubujura bwose niwe wabukoze. Yabonye ukuntu umubyeyi ari kuvuga ngo bagiye kumwandagaza ku karubanda, ntabwo ari byo. Hano mu nzu yari afite ipinda, agahinda karamwishe yo. Buriya baravuga ngo ubugabo butisubiraho. Ikigoryi nta babyeyi cyagiraga. Ati nanjye iyo paradizo ndayishaka, ku birenge by'ababyeyi b'abamama ni nko muri paradizo. Iyo paradizo nanjye ndagira ngo uyimpe. Umubyeyi yabonye igikorwa umwana akoze, gusa ntabwo umwana yamubwiye ko ari we mastermind, ko ari we gatera, ko ari we nyiri byose, kubera iki gikorwa cya Paz cyabaye ubwa mbere. Ni yahamagaye umusore mu nshingano, igihugu kiramukeneye, agomba gukora special one. दिल जिंदा है तो हलचल।